Perezida Paul Kagame afite urwuri mu karere ka Bugesera, ahantu hitwa Kabugabuga. Ahangaha ni naho izi nka yahaye ba Knowless zaturutse. Knowless na zimwe mu nshuti ze za hafi, by'umwihariko abahanzi bakorana, bahawe inka, buri muntu ahabwa umubare navuga ko atari muke. Reka nze tubisasanure, tuvuge ukuntu byagenze n'uko izi nka zatanzwe. Murakaza neza. Mbere y'uko tuvuga kuri uku guhabwa inka kwa Knowless k'uyu munsi ndetse n'umubare w'izo bahawe n'uko bagiye babyakira, reka tubanze tunyarukire mu rukiko. Ni ukuvuga ngo mu rukiko uyu munsi ku itariki 8 z'ukwezi kwa 8 nibwo Yago yaburanye. Yago yaburanye n'abantu bamwibiye channel, yaburanye n'uwamwibiye channel. Baburanye mu buryo bw'ibanga, nta tangazamakuru ryari rihari kandi nta n'iryo bashakaga. Gusa icyaje kuba nacyo navuga ko kidasanzwe, ubwo bari bari kuburana mu buryo bw'ibanga, dore ko batigeze bavuga ngo ninde wibye channel. Icyo tuzi ni uko ari inshuti ngo ya Yago ndetse banakoranaga, ariko ntabwo Yago yigeze avuga ngo ni runaka wanyibye channel. Gusa yaramureze kandi biri mu rukiko. Umuntu umwe rero yabaciye mu rihumye, ahita afotora ifoto, ahita ayikwirakwiza ku mbuga nkoranyambaga kandi bitari byemewe. Ibyo byahise bituma basaka umuntu wese ufite telefone ngo barebe uko byaba byagenze, niba ari we yaba yafotoye, maze abiryozwe. Gusa ngo babuze umuntu wafashe iyo foto, ariko ifoto yamaze kujya hanze ko bagiye mu rukiko, bari kuburana ngo barebe uko baryoza uyu muntu icyaha yakoze cyo kwiba channel y'uyu mugabo. Hanyuma tugarutse ku bahawe inka, urabizi ko ubwo perezida yajyaga kwiyamamaza mu karere ka Bugesera, Knowless yamusabye ko yazamusura mu rwuri rwe. Icyo gihe perezida wacu nta kuzuyaza yaramwemereye rwose, aramubwira ati: "Uzansure, nta kibazo." Ku itariki 14 z'ukwezi kwa 7 2024 nibwo yamuhaye ibaruwa imutumira mu rwuri rwe. Knowless arishima cyane, maze bituma akoranya inshuti ze. Muri izo nshuti harimo Nemeye Platini, Ishimwe Clement nk'umugabo we, Butera Knowless ubwo nyine uramwumva yari arimo, Tom Close ndetse n'umugore we Ange Tricia, Nel Ngabo babana muri Kina Music, Meddy Saleh muramuzi, yari umugabo wa Shaddyboo ariko akora mu bintu bijyanye no gutunganya amashusho. Abo bose baragiye berekeza mu rwuri rwe. Ni urwuri ruri ahantu mu karere ka Bugesera bita Kabugabuga. Aho ngaho niho Perezida Paul Kagame afite urwuri, dore ko ari n'abaturanyi be, baraturanye. Abenshi muri aba tuvuze, hafi ya bose batuye mu Bugesera, uretse wenda Tom Close na Ange Tricia umugore we. Gusa nabo bakunze kuba bari mu Bugesera igihe kinini. Aba rero icyo gihe baragiye abemerera inka, ariko umunsi wo kuzibaha wari uyu nguyu, itariki 8 z'ukwezi kwa 8 2024. Uyu munsi rero ku itariki 8 z'ukwezi kwa 8 2024 nibwo bahawe inka. Biri kuvuga ko buri muntu umwe muri aba yagiye ahabwa inka ebyiri. Buri muntu umwe muri aba yagiye ahabwa inka ebyiri. Gusa kwa Karema murabyumva, kubera ko ari umuryango umwe, wahawe inka ebyiri, byose biturutse kuri iki gitekerezo cya Knowless, intare iyoboye izindi ntare, yabahaye inka. Bose rero babyakiye neza, bagiye bandika amagambo agiye atandukanye ku mbuga nkoranyambaga zabo, bashimira Perezida Paul Kagame ko nabo bazamwitura. Ba Platini banditse n'abandi bose banditse bamushimira ko nabo bazamwitura. Inkuru nk'izi muzisanga ku Dushya Kingdom. Ukore subscribe, ndabashimiye.